buzima narindimo bwari bungoye cyane nabaza Imana yo mu ijuru yumva gusenga kwanjye Imana yaramumurije imakugakira mbona ko nakibaho Imana itakemeye ubuzima narindimo bwari bungoye cyane nabaza Imana yo mu ijuru yumva gusenga kwanjye Imana yaramumurije imakugakira mbona ko nakibaho Imana itakemeye nyuma y'ubu buzima nyuma y'ubu bukene nyuma y'ikorwa n'abantu nyuma y'ukugeragezwa Imana ikura ku cyavu kizanya n'ibikomangoma Imana ikura ku cyavu kizanya n'ibikomangoma nyuma y'ubu buzima nyuma y'ubu bukene nyuma y'ukorwa n'abantu nyuma y'ukugeragezwa Imana ikura ku cyavu kizanya n'ibikomangoma Imana ikura ku cyavu kizanya n'ibikomangoma Daramarira tikayabindu ibitwenge darumubabara tikayabindu ibyishimo daramaganya yabihindu indirimbo sha nubu nibera muri we aramagije muri byose nubu nibera muri we aramagije muri byose daramarira tikayabindu ibitwenge byarumubabara tikayabinduye ibyishimo byaramaganya yabihinduye indirimbo nshya nubu nibera muri we aramagije muri byose nubu nibera muri we aramagije muri byose nyuma y'ubuzima nyuma y'ubukene nyuma y'ikorwa kugeragezwa Imana ikura ku cyavu kizanya n'ibikomangoma Imana ikura ku cyavu kizanya n'ibikomangoma nyuma y'ubuzima nyuma y'ubukene nyuma y'ikorwa n'abantu nyuma yo kugeragezwa Imana ikura ku cyavu kizanya n'ibikomangoma Imana ikura ku cyavu kizanya n'ibikomangoma n'ibibazo umwamba zakiri bugufi yiteguye kubakira mubone ko ari Imana itandukanye n'umwana w'umuntu mubone ko ari Imana itandukanye n'umwana w'umuntu namwe bantu mwese muruhishwe n'ibibazo umwamba zakiri bugufi yiteguye kubakira mubone ko ari Imana itandukanye n'umwana w'umuntu mubone ko ari Imana itandukanye n'umwana w'umuntu nyuma y'ubuzima nyuma y'ubukene nyuma y'ikorwa n'abantu nyuma yo kugeragezwa Imana ikura ku cyavu kizanya n'ibikomangoma Imana ikura ku cyavu kizanya n'ibikomangoma nyuma y'ubuzima nyuma y'ubukene nyuma y'ikorwa n'abantu nyuma yo kugeragezwa Imana ikura ku cyavu kizanya n'ibikomangoma Imana ikura ku cyavu kizanya
난 이미 그만 그만 아 rero nubundi dushimire abantu bakomeje kudukurikira muri uyu mwanya wo gutarama ndetse tunumva indirimbo tunumva nibi bihe byiza turimo reka tubaze Rachel mbese Rachel iyi ndirimbo wayihimbye kubera izihe mpamvu murakoze indirimbo nayihimbye nshaka kubwira abantu ko Imana igibasha gukura ahantu hasa nko ku rwego rwo hasi ikabasha gukura umuntu kuri level yo hasi aho ubona ko bidashoboka ikamugeza hejuru ahantu atatekerezaga kazagera ahantu atatekerezaga cyane pe Imana igikura ku cyafi kicazanya n'ibikomo yego hanyuma ubundi tudasa naho dutarutse ubundi Rachel tuvugana ninde nuwahe mboni muntu ki Rachel muvugana ari werece ngewe ndi umukobwa nko nabibabwiye nsengera kimihurura kuri ADPR ndi umunyeshuri niga kuri University of Kigali nkaba niga mu mwaka wa kabiri iwacu ni kimihurura niho mvukane naho ntuye cyaba mu rugo uri umwana wo mwisite uracyaba mu rugo ndacyaba mu rugo ahanyuma kandi kuki washatse kubwira abantu ko Imana ikura ku cyafu nuko ndi umugabo kubihamya narayibonye nabibonye nayibonye ibinkoreranye ibona inabikorera abandi numva ngize ubushake ndetse n'umuhate wo kubwira abandi bakiri kubona ubuzima bubagoye ko hari Imana yiteguye kubahindura amateka mu gihe bayizeye bakapfukama bagasenga bakirinda icyaha n'igisa nacyo bakayitabaza nta kibazo kuki wahisemo kubinyuza mu ndirimbo nuko ariyo mpano Imana yampaye kandi impano Imana yampaye urumva nyine mba nkwiye kuyibyaza umusaruro nyine abantu kabazanira kuri Kristo Yesu mbo nuno kuvuga ibyo ari byo byose niki ubushaka kurema mu bantu iyo ubaririmbira indirimbo nk'izo no kubibutsa ko Imana ikora imirimo ikomeye kandi Imana igibasha guhindura amateka hari igihe umuntu ahura n'ibibazo akibaza se Mana ubukoko ubuzima nzabuvamo ese koko iyi si nzayishobora ariko njyewe mfite ndamuzanira ihumure mubwira yuko Imana nta na kimwe kijya kitungura ubuzima bwose urimo imibereho yose urimo Imana irayizi kandi yiteguye kugirira neza kabona aho wabona ntanzira izo nizo ntego zawe zo kuririmba ni nyinshi cyane nyine nibyo birimo ariko intego no gukangurira abantu kuri Kristo nyine bakava mu byaha bakihana bakihana yego ariko nibura hari intego nk'ebyiri cyangwa eshatu wasetinze mu buzima bwawe uzaririmba ukomeza kwerekeza aho indirimbo wenda hari igihe uribuza kuzitubwira reka ukomeze uririmbe nta kibazo Wemeye gutanga umwana wawe ukunda kugira ngo tubone ubugingo twarabo gupfa twarabo kurimbuka iyo udatanga umwana wawe Yesu abari abanyamahanga badukuye kure natwe tubona ijambo natwe tubona ijambo ayi Yesu turagushima ayi Yesu turagushima ingoma yawe niyogere ingoma yawe yogere Yesu ayi Yesu turagushima ayi Yesu turagushima ingoma yawe niyogere ingoma yawe niyogere Yesu
chane Nurukundo nkunda Yenangazwa chane Nimbabasugira Wageze mwisi Ntibakwemera Wageze mwisi Baraguhiga Ariko uri hangana Uraducungura Kugira ngo Tubone ubugingo Kugira ngo Tubone ubugingo Ai Yesu Turagushima Ai Yesu Turagushima Ingoma yawe Niyotere Ingoma yawe Niyotere Yesu Ai Yesu Turagushima Ai Yesu Turagushima Ingoma yawe Niyotere Ingoma yawe Niyotere Yesu Hallelujah Hallelujah Shinga Yesu Warababajwe urakubitwa urapfa ndetse urazuka niwarekeye utwohereza umufasha ariwe nuka wera yaratuyoboye turakumenya none ubu twarazwishura Warababajwe urakubitwa urapfa ndetse urazuka niwarekeye utwohereza umufasha ariwe mwuka wera yaratuyoboye turakumenya none ubu Twarazwishura ai Yesu turagushima